Padiri Thomas Nahimana umukuru w'ishyaka ishema ry'u Rwanda ritavuga rumwe na Leta y'u Rwanda rikorera hanze y'igihugu aravuga ko we n'abagenzi be batatu bazagera I Kigali ejo nyuma saa sita gutangiza imirimo y'iryo shyaka mu Rwanda muri gahunda y'iryo shyaka harimo kuryandikisha no kujya mu matora y'umukuru w'igihugu mu mwaka utaha atahutse mu Rwanda mu gihe ibitangazamakuru bimwe byo muri icyo gihugu bimushinja kunyuza ku rubuga leprophete.fr yashinze ibitekerezo biba amacakubiri no guhakana jenoside ibyo ariko arabihakana Fene Gakwaya yavuganye na Padiri Thomas Nahimana ari ku kibuga cy'indege yitegura kuri indege atangira amubaza aho bajyanye ubundi twari dufite ikipe nini rwose yagombaga kugenda ariko twabonye tutagenda twese kuko hari imirimo igomba gusigara hano kuko twagennye ikipe ya mbere igomba kugenda kugira ngo tubanze turebe n'uko twakirwa dutangize imirimo n'abandi bazadusange ariko nibura turagera I Kigali turi bane wavuye mu Rwanda ngira ngo mu 2005 uvuga yuko umutekano wawe utameze neza wiyemeje gusubira mu Rwanda nyuma y'imyaka 11 niki cyahindutse muri imyaka 11 ku buryo wumva yuko utagifite ubwoba ku mutekano wawe hahindutse ikintu gikomeye icyo gihe narebaga umutekano wanjye ku giti cyanjye ariko hagati aho ngaho nafashe umwanya wo gutekereza mfata umwanya wo kwihugura no kwiga ndetse mfata umwanya wo gufata icyemezo cy'uko ngiye gufatanya n'abandi kugira ngo ibyo bibazo bitwirukansa bituvana mu gihugu ibyo bibazo bitera ubuhungiro bikurweho kubera ibikorwa bya politiki nziza wajyana muri kino gihugu niyo mpamvu hashinzwe ishyaka rya politiki nkaritorerwa kuriyobora ndetse bagenzi banjye muri kongere bakanantorera kuzarihagararira mu matora ataha y'umukuru w'igihugu ari nacyo gahunda iri imbere ubu ngubu kugira ngo iyo shyaka tubashe kuryandikisha tubashe kuziyamamaza mu mwaka utaha ndetse no mu matora iyo ntumwa za rubanda mu mwaka uzakurikira inyandiko yasohowe ku gihe.com kuri uyu munsi wo kugaruka mu Rwanda kwawe iravuga yuko ku rubuga rwa internet watangije Le Prophete ari umuyoboro w'icengezamatwara ry'urwango ipfobya n'ihakana rya jenoside yakorewe abatutsi tugendeye kuri aya magambo urwo rubuga washinze ntirushobora gutuma ufatwa ukaba wanahanwa ugeze mu Rwanda ngira ngo ubwo bose bavuga ibyo ngibyo nanjye ngiye kureba ko ubwo buryo bwo kureka abantu ngo bavuge ibyo batekereza bwemewe urubuga twari twashinze rwitwa umuhanuzi n'ikinyamakuru nk'ibindi gifite charte ya ikigenga no kuvuga ngo umuntu wanditse inkuru ashobora kubazwa ibyo yanditse niba ubutabera burebye bugasanga hari icyaha kiri mu nkuru runaka ntabwo ari njye wababa bujije gukurikirana icyo cyaha bajye bareka gushaka gucecekesha abandi mu mayeri ngo babuze abandi kuvuga icyo batekereza si inyandiko gusa igihe.com iravuga ko n'imvugo uvuga iyo uri uganira n'ibitangazamakuru nayo nyine igendera muri urwo rwego hari igihe ni ikinyamakuru cyangwa ubundi niba guverinoma y'u Rwanda n'ibinyamakuru byayo ari iyo nzira binyuramo ngo bicecekeshe abandi icyo nicyo gituma tuba muri opposition nicyo gituma tuzamurijwe kugira ngo twumvikane nta mutima w'urwango mbamo nta mutima wo guhakana jenoside cyangwa wo kuyipfobya wigeze umbaho akandi icyo tubasaba atari ukuducira imanza baricyo niba hari ikibazo cy'ubutabera ubutabera buzabijyemo bubidusobanurire nta kibazo aho ntabwo batwafite niba tureke dutange ibitekerezo byaho abaturage batubwire ko babyumva bareke iterabwoba iyo mba umunyacyaha nkaba nzi ko mfite ibyaha bikomeye abandi barahunga u Rwanda ngiye kurusubiramo bafunguye igihugu abanyarwanda bashaka gutaha badagataha ese ubu ko bari kubivuga nyiri hanze si ukugira ngo bambuze umugenda ndatashe ari n'uwanditse kuri Twitter ye avuga ngo arashimira Ubufaransa ko bugutanze nani Tom Ndahiro turaziranye azaze kundeba tuganire ubwo Bufaransa buntanze se ndizanye nareke kujijisha ndizanye ku mugaragaro niba ubutabera bwumva ari ibyaha bunkurikiranaho buzazingurikiraneho mu buryo buciye mu muco nicyo dusaba ni ikintu ntabwo muzi amategeko kubahiriza ariko ntacyambitse rero